Mwami Yesu ndaje umbabarire kuko nagucumuyeho ndaje ukondi ngo unyeze rwose
nukuvuga ngo uburyo Imana yategetse Noa kubaka inkuge urebye ingano uburyo yabikozemo iratambitse mu burebure ifite metero nyinshi hanyuma mu bujya hejuru ifite izindi metero zitari nkeya ariko zitangana n'izo hasi ikindi kandi mu mpande zayo ikoze neza neza n'isanduku z'icyo gihe bango isanduka byashushanyaga yuko umunsi Noa n'umuryango we bazinjira muri iyo nkuge bazaba bapfanye na Kristo ikindi kandi bazaba kandi bavanyweyo ari bazima umunsi umunzuru uzaburangiye uwo munsi bazabaho kuko babanje gupfa haleluya Yesu ashimwe cyane haleluya Yesu Kristo ashimwe cyane ibigiye muzabisanga mu Roma 6 ibice 4 uburyo twebwe abari muri Kristo Yesu ngo twafanye nawe umunsi yapfaga hanyuma azutse ngo umuntu wacu wa kera asigari kuzimu twebwe bashya ubuzima bushya muri Kristo Yesu nibwo bwongeye kubaho niyo mpamvu Paul yavugaga ngo njyewe sinkiriho nukuvuga ngo njyewe wifuzaga narapfuye ubu singiye uriho ngo ahubwo ni Kristo noneho uri muri njye abayeho ute kandi ni Kristo uri muri we mushya haleluya Yesu ashimwe cyane kindi kintu gitangaje uburyo Imana yabwiye Noa ngo yubake inkuge yamubwiye ko azashyira umuryango mu rubavu rw'inkuge ariko nidusoma mu itangira ibice bice 7 umurongo wa 16 uwo muryango ni Imana yahakinze ni Imana yakinze iyo nkuge kugira ngo irangize umurimo uburyo Imana yarangije umurimo kuducungura twebwe abizeye Kristo ngo yadushyizeho ngo umwuka wayo haleluya kandi muri bibiliya y'icyongereza bavuga ngo we were sealed uburyo yadushyizeho umwuka wayo ni nk'icupa ugashyiraho agafuniko hejuru ugafunga ni nk'ikimenyetso cy'uko umurimo warangiye yuko Kristo ari muri twebwe ariko kandi ni ikimenyetso cyo gusoza umurimo ufunga iri jambo rikoreshwa hangaha muri iki gitabo ndibaza ari igitabo cy'abakorosayi ibice 3 umurongo wa mbere niryo jambo ryakoreshejwe umunsi Kristo bavugaga yuko ibuye baryegetseho kumva yiwe niryo jambo rikoreshwa hangaha mu bakorosayi ibice 3 umurongo wa mbere yuko Imana imaze kudukura mu mwijima kuducungura irangije akazi kose ngo yadushyizeho umwuka wayo uburyo yabudushyizeho rero ntago ari uburyo bwo kudushyiraho gusa ahubwo ni uburyo bwo kurangiza n'umurimo no gufunga ibi birasa neza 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 n'uburyo Imana ariyo yakinze umuryango haleluya Yesu ashimwe cyane hanyuma ibyarangiriye aho yaramubwiye ngo uzasiga kadirishya gatoya hejuru ngo kareba hejuru ako kadirishya gahura neza natwe abari muri Kristo Yesu kuko twebwe abari muri Kristo Yesu uyu munsi dusa neza na famiye ya Noa yari mu nkuge uwo munsi rero ako kadirishya neza neza ni nk'ijambo ritubwira ngo duhoze ngo amaso yacu ngo tuyahoze ngo kubiri mu ijuru ngoho Kristo Yesu ari ngo yicaye ngo iburyo ngo bw'Imana data haleluya nukuvuga ngo tugomba guhoza amaso yacu kubiri hejuru haleluya bagenzi nshuti bavandimwe uyu munsi inkuge yamaze kubakwa ikindi kandi iyi nkuge iri mu isi irahari ikindi kandi hari abayirimo ariko reka mabwire igitangaje kandi gishimishije Imana ntirafunga ku munota wa nyuma kuko tukiri twese abantu muri iki gihe Uwiteka Imana yaduhereyeho ubuntu bwayo bukomeye umuntu wese ashobora kwinjira muri iyo nkuge ngo abari muri iyo nkuge ngo bafite nk'amahoro menshi ngo iyo nkuge ngo ni Yesu Kristo umwana w'Imana isumba byose uyu munsi wa none
ntagutandukanye n'umunsi wa Noa n'iminsi ya Noa yabayemo. Ikindi kandi twebwe turi muri Kristo Yesu, ngo bari muri Kristo Yesu ngo nateka bazacirwaho, ngo nabandikiye mwebwe ngo kugira ngo mumenye yuko mufite ubugingo buhoraho. Abari muri Yesu mumenye neza yuko mufite ubugingo buhoraho. Ikindi kandi na utari muri Kristo Yesu ni umwanya mwiza, aracyagusekera, arakurebana urukundo rwishi mu maso, akwinvitinga, aguhamagara kugira ngo uze muri we, uze mu buruhukiro bwe, uruhuke amahoro y'umutima yuzura umutima wawe, ubeho mu buruhukiro bwiza. Niyo nkuge dufite uyu munsi. Wakibaza ute se ni gute bisaba iki kugira ngo njye mu nkuge? Bisaba kubyizeza umutima, niko Paul yavuze mu Baroma, aravuga ngo umuntu wese ngo uzizeza umutima wiwe ngo yuko Yesu Kristo yapfuye yarangiza akanazuka, ngo agapfire ibyaha byawe byose, ngo noneho ngo azatuze, ngo azabyatuze, ngo yuko uwo Yesu ari umwami w'ubuzima bwe, ngo uwo munsi ngo azakizwa. Nshobora kugufasha muri iryo sengesho? Nshobora gusengana nawe? Kingura umutima wawe kugira ngo Yesu abone aho atura muri wowe. Urakaza neza muri iyi nguge dufite uyu munsi, muri uyu mwaka, muri iyi myaka turimo, ndetse kugeza no ku mpera z'ibihe. Subiramo ano masengesho hamwe nanjye. Mwami Yesu, ndaje mumbabarire kuko nagucumuyeho, ndaje uko ndi ngo unyeze rwose, nizere yuko wamfiriye ku musaraba, wanguze amaraso yawe y'igiciro cyinshi, urangije urazuka, ubu ngubu uriho, nje imbere yawe n'umutima wanjye wose kugira ngo nkwakire, kugira ngo uze mu buzima bwanjye, mbone kuba muri iyo nkuge irimo amahoro. Kuva uyu munsi ubaye umwami w'ubuzima bwanjye, tegeka ubuzima bwanjye. Urakoze Yesu, mu izina ryawe, amen. Imana iguhe umugisha we tubanye uyu munsi, Imana ikugirire neza. Namwe mwese turabasuhuje mahoro ya Kristo, kandi mugire ibihe byiza. Iyo nkuge irimo amahoro, muturize muri yo. Dore yabahayemo n'ibyo kurya, yabahayemo n'ibindi bibatunga. Dore arakumenya kuko uri muri we. Haleluya. Ngo Imana ngo yahishe ngo ubugingo bwacu, ngo ibuhishanya ngo na Kristo mu ijuru. Haleluya. Uko niko turinzwe. Imana ikugirire neza, kandi Imana ikomeze ibane namwe. Amen.